mwabonye wa mu ministre w'umujene uri kuri wazanya gahunda tumwerese yego ibintu byo kunywa cyane ngo siwane ahantu turutse rero urumva hakaza n'izindi rero hari indwara nyinshi zigera kuri 30 tutari butondore hano ariko ndavugamo nkeya nimba mujya mwumva imitezi nimba mujya mwumva mburugu ariyo twita syphilis mu ndimi z'amahanga nimba mujya mwumva buragaza izo ni zimwe mu zindi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ngo ikintu gituma nyitinya nani ndayikunda ariko ndahitinya oya aho akantu ko kukina game nabonye kuneje mu ndiwogoshe buryohe ubwanwa nabonye na triki bamuhekesheje umwana ariko umwanya ukuntu triki azaberwa no kuba umupapa triki nawe yo ibintu byose bubera nabe kaputu tujya tuzi no kubaga ko bwa nabonye byamubera so turagarutse mu gice cyacu cya kabiri cya takeover nari nababwiye ko dufite abatumirwa uyu munsi ko bishyushye ko byandenze so muri studio rero dufite Christian numuntu duhorana hano ku ISIBO nyamwe muramuzi benshi ntagaruka mbere mugiye kumubona ndabeshya Christian ntago beshya murakoze cyane turanezerwa kuba turi kumwe namwe noneho it's a Friday urumva rero ko ibintu bimeze neza cyane ikindi kuza muri show murabizi ko nari declare none emission préféré urumva yanjye ariko ikintu gituma nyitinya nani ndayikunda ariko ndahitinya oya aho akantu ko kukina game nabonye ukuntu ejo ndiwogoshe buryohe ubwanwa nabonye na triki bamuhekesheje umwana ariko umwanya ukuntu triki azaberwa no kuba umupapa triki nawe yo ibintu byose bubera nabe kaputu tujya tuzi no kubaga ko ubwa nabonye byamubera umeze neza tumeze meze neza n'amahoro cyane yego murakoze namwe weekend nziza na buryohe yarimo ambwira ngo arimo aradukurikira ahari yagiye mu butumwa bw'akazi ariko ngo ameze neza aradukurikiye wabonaga ko ari karashyushye shaho inkuru yo kujya kuri kanari ku isi kuri chaîne 391 wagira ngo ni nkawe wagiye kuyishyira zaradukoreye n'abantu bari bafitanye ibibazo by'ukuntu hari ukuntu imana igiye kubigenza mwabonye ukuntu cyo wagira ngo ni wagiye kuyishyira turamusuje cyane n'abantu bose rero bakiri iyo nkuru neza rero mwabonye ko turi kumwe n'umutumiro kimwe yambwiye ngo ni umubyeyi wabonye ko yasavuga ati ah muyango I know yavuze nzizina ariko urumva ariko yarasanzwe yakuzi ikindi none ahantu aturutse mwabonye wa mu ministre w'umujene uri kuri wazanya gahunda tumwerese ibintu byo kunywa cyane ngo siwane ahantu aturutse rero urumva ako natwe hano tumwerese ni gahunda ni tumwerese rwose sasa rero uwo mu ministre witwa Dr Sabe aba muri ministeri yitwa minisante cyangwa ministeri ifite mu nshingano ubuzima urumva abajene ntago barya sho ubuzima butameze neza none bafite ikigo bakorana rero kitwa RBC cyangwa ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima kitwa RBC naho urabizi ko ari inshuti z'abajene bahora mu makampeni menshi cyane uyu munsi rero batugendereye twagira umuco kuba turi kumwe na Dr Justine Umutesi umuse story yari afite nazumvise yego Dr turabakiriye ni kariyo cyane yego murakoze Miss Muyango yego ijuma karim murakoze cyane ijuma iriho irarangira ariko turacyayirimo yego nishimiye kubana by'umwihariko n'abajene nk'uko Christian bivuze kuko ndi umubyeyi nkaba umuganga nkaba umunyarwanda nkaba ni umunyarwanda kazi nishimiye ko tugiye kugira ikiganiro n'abana b'abanyarwanda n'abandi ndetse baba bari muri iki gihugu cy'u Rwanda kugira ngo turebe uburyo wa mugani twabungabunga ubuzima kubera ko ubuzima burahenze burya nta n'ikiburuta ni ku munyarwanda yavuze murakoze nyine nk'urubyiruko n'ukuntu bamuyango na batriki bishimye banezerewe aho mwumva mumerewe mute birashimishije urumva abana iyo bishimye burya ababyeyi bo barizihirwa iyo bishimye kandi nibwira ko ababumva urubyiruko ruri kubumva na uko muyango abyina uko mwese mwa mwizihiwe nabo hirya no hino nibwira ko ku maradiyo yabo cyangwa ku matelefone baba bari kubyina nkamwe urumva rero iyo abana bishimye niyo babwiye burya barumva yego murakoze cyane tugiye kuganira ku kibazo gihangayikishije cyatuma urubyiruko rutarya show ni ukwinezeza no kwidagadura urumva ikindi badatera imbere kuko buri mujene wese aba afite inzozi ndibuka kera ndi umwana numvaga mama nzamwubakira inzu y'ibirahuri turiki wowe uba wumva hari na ririje harya ni ririje kurima ngo nimba umugabo muya nk'inzozi uba wumva ari izihe umunsi kazafatwa njyewe
Uwa sangu fite ngimo doka inzo zizawe. Haruo nabonye tamgira Ferrari inzu vira ya danji. Tiriku uwa sangu yumbaza kora nga shua kajangha Wembley. Aga kora yo shua kamera nga Vici. I know, right? Aunga okay. Bulmese wa fite inzo zi. Aliku alichinu chatuma reero abajene bata jira ku inzo zi. Bugana wandi badukuri chia fite inzo zizi yu. Ubunanyi fite inzo zizanji. Nabonye mutubwira ngo arikyozo gihanga ikishije urubyiruko rugomba kwitondera indwara zandurira mu mibonano mpuza bitsina je nazumvise numva ntago nzifite amakuru menshi gusa cyangwa idakingiye simbizi ibyo bibazo nakoze tugira ibibazo byinshi ubu nabadukurikiye rero baje naho bari bafite ibibazo nicyo gihe cyo kugira ngo baze no kutwandikira ama message je ko harya baratwandikira gute kugira ngo docteur agenda dusobanurira nimero ni iyihe nimero yakiri kuri screen 0788 4545 00 ni ukutwandikira kuri WhatsApp ikibazo icyifuzo nabyo biremewe n'ibitekerezo n'ibitekerezo batubwira nuko bihagaze ubwo nimero ni yo ngiye yindi isanzwe rero 0788 4545 00 docteur indwara zandurira mu myanya indwara zandurira mu mibonano mpuza bitsina nazumvise mita ngira ubwoba ndavuga se ubwo ngubwo izo nizihe ubundi nizi yabanzo zidusobanurira urakoze cyane Christian ngira ngo kuba wagize ubwoba ni cyerekana nyine ko ugifite umutima nama nkaba nashishikariza nuri buzumve kugira ubwoba ariko bwa bwoba burimo mpore kubera ko twebwe turahari kugira ngo dufashe abo ngo bafite ubwoba dufashe ndetse n'abagize ibyago byo kuzandura iyo tuvuze indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina rero icyambere ngo bishatse kuvuga iki birumvikana nk'uko izina ryabyo ribivuga ni indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina muyango nawe ati idakingiye nibyo pe imibonano mpuzabitsina idakingiye ndetse izo ndwara kandi zandurira no mu maraso kuko iyo tuvuze imibonano mpuzabitsina hari igihe abantu bibwira ko uramutse wikomerekeje ku rwembe wenda tuvuge cyangwa se icyuma uwazanduye yaba yakoresheje bakibwira ko kubera ko atari imibonano mpuzabitsina iyo ndwara itari bwitwe ko yandurira mu mibonano mpuzabitsina kubera ko wawundi ukomerekesheje cya cyuma cyangwa se mugenzi we n'umugenzi we rwaruhererekane byanze bikunze uwabanje zaturutse mu mibonano mpuzabitsina niyo mpamvu zikomeza zitwa gutyo wenda ngikomeje nimba munyemereye ndagira ngo tuvaneho n'urujijo tuvuge zimwe muri zo kuko nituvuga indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina gusa umuntu ashaka kwibaza ati simbizi urubyiruko rutandukanye cyane ko muba mufite abenshi babumva hari abazumva gutyo bakumva ntabwo ariko wavuga iyo ariyo bakavuga bati hey, nayo rero iyo dutangiye duhera wenda nko kwitwa virusi itera sida kubera ko virusi itera sida ngira ngo irazwi cyane abantu benshi n'abana batoya barayumva indwara ziterwa na virusi itera sida rero ni muzambere zandurira mu mibonano mpuzabitsina twavuga kandi nk'indwara z'umwijima arizo bita hepatite yaba B yaba C ni indwara nazo zandurira mu mibonano mpuzabitsina hakaza n'izindi rero hari indwara nyinshi zigera kuri 30 tutari butondore hano ariko ndavugamo nkeya nimba mujya mwumva imitezi nimba mujya mwumva mburugu ariyo twita sifilisi mu ndimi z'amahanga nimba mujya mwumva uburagaza izo ni zimwe mu zindi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina sinzi nimba bisobanuye yego murakoze cyane muya wowe numvise ufite n'amakuru ayokora muri arabisi cyangwa ujye utwibe tukajya muri arabisi kuko twavuze ngo indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina muyango ngo idakingike ariko wenda muyango byagenze gute wagiye gukora muri arabisi cyangwa wenda ni nka kwa kunzi muri kampeni zaho
habaho ubukangurambaga bwinshi mbyumva hanyuma ikindi si numva ko umuntu ashaka kwandura izo ndwara mu bona bumuza bitsina yiprotege okay urakoze cyane nanone wavuze rero virus itera sita usiko buri abajene bafite andi mazina mutari muzi rekareka eh trick ni wowe nzi mwami wa sirenge harya ni trick cyangwa ni buryohe Muya nimbiza ni ibintu bya muyaji ibintu byanwe ni buryohe ni buryohe buryohe ubwo ari just turabishyira ku muntu dare njya numva sirenge ngo muyaji ari indi sirenge mugira ni iyihe trigi eh mbumbust mbumbust urayeze uzi ibintu na amazina ya virus tera sida ubwo ayo ni amazina none wazi ko virus ngo bayita ngo nubugesera ngo eh Mbega ngura umuntu ngo ngubugesera ngo afite ubugesera. Eh nabyo narinza uko ni byiza wa mugani ko nizo definitions n'imvugo muzongiyeho kugira ngo abakoreshaga ubwo buryo cyangwa izo nyito bamenye icyo turi kuvuga hano. Tricky, wowe imvugo z'urubyiruko ruhimba virus itera sida ni iyihe? Eh hanyuma bishita gutera. Agakoko se biba si ibintu bisanzwe bizwi. Moya mwebwe ni iyihe mvuguzi abajene bahimba se baturugero n'ubu ngubu n'umse ngiye bagiye kugura agakingirizo eh uri kuvuga agakingirizo ni kingiriza eh contre choc contre choc no contre choc mwe bakinyira mbara abandi harya bagita ngo ngiki okay moya dusabire abantu bakurikira batubwira amazina batubwira eh batubwira amazina urumva yani njye dukingirizo cyangwa ya nayo bita sita njye harabo n'umse ngo bayita ngo nubugesera hari n'uvuga ngo wataye cup wumvise n'indi nyuma ya kamera abajene mudukurikiye abajene batubwire urumva uko tuganira ese docteur burantuza kuduha umwanya tumaze kubona indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina tubonye ariko nanone ko no gukoresha ibikoresho bikomeretse nabyo bishoboka noneho tugiye kureba mu gihugu bihagaze gute rero burantu waza kuduha nk'umwanya nyine ko mwaje mu rubyiruko akaza kudushakira nk'indirimbo tugezemo hagati abajene bakunda turiki hari akantu nabonye ejo bundi muri kwiga nangiye umunsi ndaza kubakoma nabonye nk'abi kandi turagutumiye dufite kwigisha nyine kubyina nawe uzabuhari nabonye ari indirimbo Crisisi na Junior Giti bagiraga gutya bana abari kumwe na Shafi burase ntiri mu ndirimbo zigezweho nabwo nigezweho okay abaje numva ntibaze kujya ku rubari bazi ko rero ibintu by'ubuzima n'ibintu by'indirimbo tutabizi eh docteur none se mu gihugu bihagaze gute ego murakoze cyane mu gihugu nkuko twavuze ko izo ndwara ari nyinshi ariko twahera kuri virus itera sida mu byukuri hari ubushakashatsi bwakozwe muri 2019 bukozwe na RBC n'abafatanye bikorwa bayo berekanye ko virus itera sida mu baturage mbese muri rusange abantu batatu ku ijana uvuga ngo mu bantu ijana batatu baba bafite virus itera sida ndetse byagaragaye ko hari nko mu mujyi wa Kigali ntabwo ari batatu gusa ahubwo bagera kuri bane n'ibice bitatu ku ijana ugasanga mu burasirazuba bagera muri 2.9% ku ijana bigiye bitandukanye bitewe n'uturere kandi nanone dushobora no kuvuga mu ku bagore ku bagabo bihagaze bite no kuvuga ngo kuri iyo gatatu n'ibice muga ubwo no vuga ku bagabo no ku bakobwa bihagaze tugasanga nko ku bakobwa ari bo benshi triki muya uzamukira triki nabo nzamukira ntago nuko ajya kugeza mbere ngo ntago ndi kubara ngo mutanyanduza ariko tubwire nta kibazo iyo tumenye uko twiriye yego reka mbibabwire kubera ko nta nubwo virus itera sida cyangwa se iyo nituvuga sida mwumve ko ari giye habayeho uburwayi ntabwo bupimishwa amaso niyo mpamvu buriya kuvuga ngo iri ni nyinshi mu badamu cyangwa mu bagore cyangwa mu bagabo ni ukugira ngo tubereke ko ibyo ngibyo tubizi tumenye ingamba tugomba gufata bitewe niyo mibare batatu n'ibice birindwi mu bagore twasanze bandiye virusi itera sida muri uwo mwaka yego abagabo bari babiri ku ijana gusa urumva ko bari kubitwereka hariya ku ikarita hariya ku ikarita bari kutwereka mu mujyi wa Kigali ndabona
muri province cyangwa se mu ntara zitandukanye baba we duri mu burasirazuba eh murasirazuba ni kabiri n'ibice 9 none se ariko urabona ko mu mugi wa Kigali birakabije doctor hari umuntu dukurikiye akaba tayitabona ngo bikabije gute ari ya mabara dusonera abara ry'ubururu bwijimye cyane ku bantu wende batagize amerwe kwiga ibintu bijyanye n'imibare ngo bamenye uko be interpreta bari amabara cyane ku bantu wa mugani bashobora kutumva biriya by'imibare urabona riri ya bara ry'ubururu bwijimye ngo mu mugi wa Kigali urabona ko harimo kane n'ibice bitatu mu gihe mu gihugu cyose yuteranyije abandi bagera kuri batatu gusa kwijana umujyi wa Kigali ufite bane n'ibice bitatu kwijana ari wori ya buri bwijime kandi urabona ko ari ho hato nibwira ko nizo iyo izo nyito zose mwahoze muvuga abajene mu mujyi wa Kigali muzakora ubushakashatsi murebe nibande bakoresha izo nyito cyane njye numvise abantu bavuga ngo nta myaka ijana ngo nubundi nta giko ngo reka amatwike ngo ngo ibizaba abantu bavuga ngo sida ngo nago yica ngo ningara n'izindi bo bisaba ngo tumenye impamvu abayise indwara nk'izindi mu byukuri ni indwara nk'izindi koko ariko amahirwe dufite nuko ishobora kwirindwa kuko ni indwara idakira ubwo impamvu nemeye ko ari nk'izindi hari indwara nyinshi zidakira urazi ko umuntu uyu munsi ufite umuvuduko w'amaraso ntabwo akira n'ubundi ariko noneho abo bayitaga indwara nk'izindi nubwo nabemereye ko ari nk'izindi kuko nimvuga ntisi nk'izindi ndabereka impamvu impamvu nabibemereye rero ni nk'izindi kuko ari indwara ariko nanone iratandukanye kubera ko birababaje kubera ko virusi itera sida burya umubyeyi yanduza umwana atwite urumva iyo yise nk'izindi mu gihe umuntu ufite umuvuduko w'amaraso atwite umwana ntabe yamwanduza wa muvuduko wa wundi ufite virusi itera sida akaba yakwanduza wa mwana sinzi nimba urayita nk'izindi kubera ko hajemo na byita victim cyangwa se umuntu iyo mpanuka yo kugira ngo wa mwana utaragize ahurira n'ibyo byose twavugaga abe yakwandura n'ikindi nuko ari indwara idakira hari nyinshi zidakira yego ariko virusi itera sida yo ni indwara idakira ariko kandi ni ya mpore ndagarukaho kubera ko uyu munsi yafashwe rwose nk'ikibazo cyugarije isi n'u Rwanda by'umwihariko hakaba hari imiti igabanya ubukana umuntu akabaho nk'uko yari kubaho iyo ataza kuba yifite ari nayo mpamvu nkeka ko bayise nk'izindi kubera iyo mpamvu uyu munsi urwaye virusi iyo ufite virusi itera sida mu mubiri wawe ugafata inama kwa muganga bakugira upfa igihe wari kuzapfira mbese uba umeze nk'umuntu utarayanduye niyo mpamvu nkeka ko bayita nk'izindi ariko abantu ntibakiyibagize ibyo bindi twavuze yego wari utubwiye ko muri Kigali rero ariho hari imibare iri hejuru twayibonye twagiye tura n'ibindi bice ngira ngo babonye ikarita yego urabivuze mbona muyango ahise agira ubwoba ahise anyibutsa umuntu byose kudutera story n'umuntu wakijijwe arangije ngo noneho nawe yari agiye gukora nyine imibonano mpuzabitsina ngo yari afite radio ngo menya yari afite indirimbo nk'izatriki ariko ngo niba yari yibagiwe ashyiramo indirimbo yo guhimbaza Imana ngo arangije ngo agiye kubikora ngo ahita yumva acanye radio nyine ngo radio ivuga ngo ngaho nimureke ubusambanyi bwanyu kubera imibiri yanyu ngo ngo Imana ngo iri kundeba ngo Imana irambuye ngo none muga hari imico n'imyifatire ndetse n'imigirire ituma izi ndwara ziyongera cyane rwose ndetse na mbere yuko tuvuga iyo mico murabizi ko mu bushakashatsi bwakozwe vuba aha cyangwa se no mu mibare dufite mu maraporo ya Minisiteri y'Ubuzima bigaragaza ko abajene cyangwa se urubyiruko ruri kwandura cyane mu bwandu bushya turi kubona harimo urubyiruko rwinshi urubyiruko nuvuga ngo ya mibare twavuze ntabwo twagiye muri ntabwo twagiye muri byinshi cyane ariko urubyiruko ruragaragaza nk'uriri kwandura bushyashya ari byo nkeka ko ya myitwariro n'imico n'imyifatire turi buvugeho wenda hari iyo umuntu atavuga ko yaba yikururiye nko kuba wavuka ku mubyeyi wanduye akaba yakwanduza nta ruhare wabigizemo sinzi iyo ngiyo ntabwo twahita imico n'ibyago n'ibindi n'ibyago yego ubwo wenda umubyeyi we ntaba yagize imico mibi ko numvise niba ari byo koko uratwa bitusobanurira ngo iyo umubyeyi agisama yarangiza akajya kwa muganga bakamukurikirana hari imiti bamuha akaba yagira amahirwe yo kubyara umwana ariko ntamwanduze yego ariko nk'uko iterambere rigenda ritera imbere nyine ntabwo amahirwe hari uyu munsi mu myaka 20 yari ahari kandi abo bana mu myaka 20 ishize kandi abo bana bavutse muri iyo myaka 20 barahari uyu munsi bwo nibyo uvuze
bimeze neza ku buryo umubyeyi iyo agiye bakamupima gakurikiranwa kare amahirwe yo kutanduza umwana bari hafi ijana ku ijana ariko rero tutirengagije na wa wundi wagize ibyago byo kwandura ubwo rero nari nkivuga ku mico twavuze ngo ni indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina nyine iyo ukoze imibonano mpuzabitsina idakingiye ushobora kwandura virusi itera sida urumva ko iyo ngiyo ni imyitwarire uba wagize yo gukora imibonano kandi ntuyikingire n'umuntu mutashakanye kubera ko uwo mwashakanye biragoye cyane kuvuga ngo mukoreshe agakingirizo buri gihe nubwo na rimwe kwa muganga biba ngombwa kuba bagira inama yo kugakoresha hari ibijyanye n'imico rero yahozeho kera ubu ngubu twibwira ko amahirwe kubera uburyo abantu bajijutse bitakiri ikibazo cyane hari ibintu bitaga indasago ndibwira ko misi muyango hari ntabwo ari bimenye n'urubyiruko ariko ndabisobanura muyango arabizi hari n'umuha ari numwe mu bahanzi hano nuko tutari bumuvuge bitangazamo kuri ubyigize guserereza cyane hari ibintu by'indasago imyotso ntibijya kujyana nibyo ngiye rwose yo ntigaruka ariko bidusobanurira ariko abantu barabizi mbese impamvu navuze indasago simvuga wende imyotso kubera ko imyotso urumva habagaho kotsa kandi nimba mwese mubizi murabizi ko iyo habayeho umuriro wica mikrobe nyinshi ariko indasago zo ni uburyo bakataga hari ndasago hari ukunywana ya mico bakoraga mu Rwanda ibi migenzo ya kera gukura ibirimi ibirato n'ibyinyo ibyo byose ni ibintu navuga bakoreshaga ibyuma bidasukuye kandi bakavana kimwe kuri umwe bashyira ku wundi cyangwa si ndasago muri iyo migenzo ugasanga afite akuma arakata umwe agakata undi muri icyo gihe rero habagamo yari imigenzo twavuga ko itari myiza kuko abantu benshi bayanduriragamo hanyuma tugarutse ku rubyiruko rero kuko ni rwo uyu munsi icyo kibazo ni iki kibareba cyane nkeka ko ibintu by'indasago nibyo byose twavuze bitagihari ariko hari ikintu bita gukoresha imiti turabyita ibiyobyabwenge iriya miti iruhura bitera mu nshinge ntabwo muyango yaturusha ntujyumva nubwa mbere umvise abantu bitera imiti iruhura nka mu maraso bagakoresha inshinge bakumva nyine babaye barani nibyo drugs ubwo nananiwe ko aha ubwo nabyise biruhura kubera ko iyo bo baba bagendereye kugira ngo nabinywa yumva agiye mu yindi si mbese ntacyo akitayeho ngira ngo aha ntumvira free yes ubwo horo horo wa mugani rimwe na rimwe gukoresha imvugo z'abajene hari igihe mvuga ntiwabona nkoresheje iki atari cyo kiba gishatse kuvuga ariko ni wa mugani reka tuyite imiti ituma bajya horo muyango na tiriki banjye batungane aho ngaho turimo yego mwabyumvise iriya miti rero hari uburyo bakoresha inshinge umwe akarukoresha agahita ahereza mugenzi we cyane ko urabyumva ko iyo akadoze gashizemo ahita ashaka guteramo kandi ubwenge mu by'ukuri ntabwo aba ari kuwukoresha cyane ngo atekereze tubafata urushinge rwanjye ntabwo baba babanje kwipima icyo kintu mu rubyiruko tukaba dukeneye ko gishobora kuba impamvu yo kongera ziriya ndwara ikindi ndibwira ko muyango cyangwa se namwe muraza kukitubwira kurushaho kuko hasigaye hari ibintu twumva ngo za house party ugasanga abajene urubyiruko ruri bari gukora imibonano basimburanwa basimburana simbizi ngo nimba babipimishije ariko ziriya ni bashobora kugiriramo ibyago byinshi byo kwandura ziriya ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ndetse na virusi itera sida ahandi nyine twabitangireho ko ari imibonano mpuzabitsina ngira ngo wenda twaba dufatiye ahangaha ariko iyi mico urubyiruko ruri kugenda doctor ura muri accident aho kwa kundi imodoka rusange zitwara abagenzi rusange cyangwa gukora impanuka urabwo ntibishobora kuba inama naho birashoboka cyane ariko nk'uko tubizi twese iyo accident ibayeho ari polisi yari minisiteri y'ubuzima hari amambulance yo muzi bita sami iyo bagejeje umuntu kwa muganga bakabona yakomeretse urumva haba habayeho guhura kw'amaraso ni ukuvuga ngo uyu munsi hari imiti kwa muganga batanga ku muntu wabaye exposed cyangwa wagize ibyago by'uko yaba yahuye nubwo haba nta jana ku ijana rihari yaba yahuye na virusi itera sida icyo gihe hari imiti bamuha imugabanyiriza ibyago byo kuba yayandura ariko naho birashoboka mu mpanuka
nubwo wenda ntababwira none ngo ubushakashatsi bwarakozwe imibare imeze gutya yego murakoze cyane tugiye rero ndabona iminota mara kuri rimo yihuta kandi kiganiro kiracyo ntabwo dusobanura ibyo byo muri hotspot niyo suma ngo hotspot ngo aberamo ibintu ngo byitwa ngo 3 samu ko Christian aho yagiye mu itangazo makuru batamugaba barimo barambeshyera nge na byumvise mu itangazo makuru umuntu we ukaryamana n'abantu batatu ngo nibyo byitwa 3 samu 3 samu ikiriho cyo nago ndabizi neza ko ntago baba banipimishije ni kwa kundi nyine yatubwiye ngo kurebesha ijisho akavuga ati umuntu se ko agenda ko turi gusangira ko mbona sa neza oye nta kibazo afite bagahita biryamira gutya biryamira bitwaje kimwe Miss Muyango yavuze ati ese ko dusigaye twumva ko umwana rwose ubanza ari Christian ko avuka ku mubyeyi wanduye ntagire ikibazo mwibuke rubyiruko abo muri gukorana na bimibonano mpuze bitsina ntabwo bavutse ejo bundi muri 2019 bavutse muri 2009 ahubwo 2012 na kombe se muri ya myaka tutari dufite imiti ihagije ni ukuvuga ngo hari benshi banduye muri icyo gihe kandi uyu munsi bageze igihe bamaze gukura nubwo bigishijwe ariko ni iyo mico ishobora kongera ibyago by'uko bamwe bashobora kwanduza abantu urakoze wabonye kwa kuntu n'abaganga bagira ibanga cyane nta muntu ushobora kumenya ko umwe ufite ubana n'ubwanjye rwose iryo ni ibanga ry'umuntu nimba naranduye nta wundi ufite uburenganzira bwo kubimenya usibye ngewe n'umuganga wanjye urumva bisaba ko buri wese rero ari acunga izamu yego ese muganga mbere yuko tukubaza uburyo umuntu yakwivuza naho yakwivuriza ariko hari ibindi bintu bavuze mu rubyiruko nabyo bihaba nabonye umuntu ejo ndera umutumiye mu kiganiro kuri YouTube channel aravuga ati rwose nyine nsanzwe ndi umuntu mwiza n'abandi batwe ndi umuntu mwiza ariko namwe yakayoga utukoni tuba twinshi utukoni ni nyine namwe yiyumva yambaye amacupa menshi ndangije ngo ubinkoreshe ibintu ntari gukora kunywa cyangwa gufata ibiyobyabwenge n'ubusinzi cyangwa kunywa inzoga nyinshi bishobora kuba nawo umuco utari mwiza ushobora gutuma zino ndwara zakwiyongera murakoze cyane rwose ni nayo mpamvu minisitiri yavuze ati tunywe less kubera ko iyo umuntu yanyweye inzoga nyinshi atubwenge urugero ni urw'uwo muvandimwe uvuze nta bwenge ashobora gukoresha nibura ngo afate agakingirizo kandi agakoreshe neza kunywa inzoga nyinshi rero nibyo byongera ibyago byo kuri izo ndwara zaba nyinshi ari nayo mpamvu dukomeza dushishikariza urubyiruko ndibwira ko mu mabar hari imyaka abantu baba batemerewe kwinjira mu kabare ibyo bintu byashyirwamo imbaraga nyinshi kuko inzoga mu by'ukuri ntabwo ari nziza cyane cyane gufata nyinshi zituma batubwenge urakoze cyane umuntu rero yakwirinda ate nimvuga kwirinda rero mumve za ndwara nababwiye virusi itera sida hepatite ndibwira ko tuzagaruka gutanga ikiganiro gifite umwanya uhagije kuko urumva nka hepatite ntitwazivuzeho twerekana imibare indwara zindi zo za karamidia nababwiraga na za sifilisi arizo mburugu ikiza ni uko uburyo bwo kuzirinda ari bumwe twabitangireho tuvuga tuti gukoresha agakingirizo kandi neza ariko rubyiruko nanone nongere mbabwire nk'umubyeyi ariko nanone nk'umuganga agakingirizo muragakoresha ariko byajya bibana byiza mwimenyereje kwipimisha kuko icyo bita check up ukajya kwa muganga bakareba ko ntazo ufite kubera ko hari za gakingirizo kadashobora kurinda icyo kintu nibwira ko mutari mukiza benshi hari indwara zituma umuntu agira udusebe ku gitsina iyo mvuze igitsina mwumve ko ni ruhande hariya hose yakikije imyanya ndangagitsina mu mayasha aho bita kuri PBC PBC murayumva ubwo ndabizi ikoranabuhanga murarizi mwese abadukurikiye muze kureba PBC icyo ari cyo n'ahariho ni hano hakikije igitsina gabo cyangwa gore hariya rero hari igihe haza utu nk'amavirusi nk'iyo bita herpes ni urugero ni indwara ibabaza cyane hazaho utuntu tw'utuzi tukageraho ndetse tukaba twa turiya duheri twameneka iyo kamenetse twatuzaho tugiye haza ibindi hakaza ibindi ubutaha muzantumire dufate n'amashusho yazo muzirebe urakoze cyane muya dr ntitwazamuye twazagira nka episode ya kabiri yo kugenda dusobanura buri ndwara ko byari bigeze kubera ko ayo mashusho umuje nashobora kubona mugenzi we afite akantu k'agaheri hari agaheri kaza nk'akantu kajya kaza ku munwa bakavuga ngo ni umuriro wa malaria iyo kaje ku gitsina rero urabona mu by'ukuri ahantu kaza ntabwo agakingirizo gashobora kuhatwikira kandi muri ya mibonano mpuzabitsina
biroroshye ko gahita kameneka kakajya kuri wa mugenzi we nawe kakamujyaho mbese biba biteye agahinda iyo birebye abari ibisebe gusa iyo byakwiriye hose igitsina kiba cyabaye ibisebe ubwo rwo ndagira ngo mbabwire ko agakingirizo ni kamwe mu buryo dukoresha kugira ngo tugabanye ko abantu bagira ziriya ndwara ko zakwiyongera cyane ariko nanone katarinde ijana ku ijana ikintu kirinde ijana ku ijana sinzi mwambwe yakivuze ati ni ukwifata mbese ni ukwifata no kugira umupartenaire umwe cyangwa se umupartenaire uwo mukorana imibonano mpuzabitsina umwe nawe wizewe wizeye kuko iyo ufashe umwe nawe ukaba afite abandi wo yatagufata nkawe uri umwe biba ari ikibazo ni nayo mpamvu muri couple cyangwa se mubashakanye bo tutabasaba burya gukoresha agakingirizo ahubwo tubasaba kwizerana ubwo rero bajene ba rubyiruko ikintu gikomeye ni ukwifata nibwo uzavuga uti ngiye zirandwara nta nzahurira nazo yego urakoze cyane hari nk'umuntu rero ngo ubudukurikiye ugasangara arwaye ariko hano hari ni twasoba nk'utubazo nka tubiri gusa nka tubiri yego reka tumye ibibazo twihuta kuko amasaha yanjye Dr. agomba gusubira mu zindi nshingano isaha yose ni ndende ariko tuzongera tuganire n'ikindi gihe reka asoba ibibazo bibiri muyango ati mwiriwe ese koko imibonano idakingiye ni ijana ku ijana urandura nyine iyo umwe afite sida cyangwa arwaye iyo imibonano idakingiye ati ese ni ijana ku ijana ko wandura mu byagaragaye mu bushakashatsi bwakozwe byagaragaye ko hari abantu nakwitwa ko bagira resistance hari ibyo bita couple discord cyangwa se abantu babana umwe yanduye ndatanduye byagaragaye rero ko hari abantu nakwita ko bafite ubwirinzi bw'umubiri bukomeye ariko ntabwo byoroshye ko wamenya kuri muri awo ngawo hari abantu bandura bigoranye hari n'abantu bandura byoroshye rero ntuzabone ukoze imibonano n'umuhungu cyangwa umukobwa hashiri amezi atatu ugiye kwipimisha nubona uri negative ngo nawe umuhe negative buri muntu igisubizo cye kirivugira kuko ushobora kuba waragize amahirwe ntiwandure kuri iriya nshuro ikindi cya kabiri iyo yisi ijana ku ijana hari impamvu nyinshi cyane zituma ibyago byo kwandura byiyongera hari imibonano mpuzabitsina ikomeretsa cyane hari imibonano mpuzabitsina ikorewe ahantu hatabugenewe nko mu kibuno n'urugero iyo ngiyo irakomeretsa cyane ku buryo ibyago byo kwandura biba byinshi kurusha ikorewe ahabugenewe adusomere cya kabiri turi kwibaza bahe byinshi urumva bajya bavuga ngo iyo umuntu asiramuye ngo afite ngo amahirwe yo kwandura 60% nibyo koko cyane rwose yo kwandura yo kutandura yo kutandura yego 60% y'abantu basiramuye ni ukuvuga ngo iyo umuntu asira abantu ijana basiramuye 60% iyo bakoze imibonano mpuzabitsina idakingiye 60% muri bo ntabwo bandura ni ukuvuga ngo murebe isi ko ariyo mpamvu leta y'u rwanda minisiteri y'ubuzima yafashe ingamba zo gusiramura abana b'abahungu n'abantu bakuru babyifuza kubera ko ayo ni amahirwe ahari mu buryo bwo kurinda virusi itera sida gukwirakwira mwiriwe neza muyambariza dokita umuntu ashobora kuba arwaye sida akayigendana adafata imiti ntagire icyo aba urugero ntagire ibyorohereza biragoye biragoye kubera ko burya na mbere imiti itaraba myinshi umuntu wabaga afite virusi itera sida ariko ataragira igihe cyo gufata imiti kuko yari mike y'icyo gihe hari imiti bamuhaga bita bactrim kugira ngo nibura imurinde kugira ibyuririzi ni ukuvuga ngo ntabwo ivura virusi itera sida nta nubwo igabanya ubukana bwayo bactrim ariko bayimuhaga bamurinda ibyuririzi ni ukuvuga ngo iyo umuntu agize virusi itera sida mu maraso ye iri irakura nimvuga kubyara mu byumve nko kwimira itipiriya ikagira abasirikare mbese irororoka reka dukoreshe kororoka hanyuma iyo yororotse rero irwanya ubwirinzi bw'umubiri ibyuririza ibikaza umuntu wese ugira virusi itera sida yageze mu maraso hari abashobora gutinda cyangwa rikagaragara itinze bitewe n'uko basanzwe bafite ubwirinzi bw'umubiri buhagije ariko hari nk'abafite ibyago byinshi cyane byo guhita bagira bya byuririza biteye ubwoba igituntu n'ibindi nk'abana batoya abantu bafite diyabete mbese babandi bose muzi badafite ubwirinzi cyangwa abantu bakuze yego dokita wamaze kubwira abantu uburyo twakwirinda kuko ni urugamba twese tugomba gufatanya icyo ni kimwe noneho abantu barwaye bo byagenda gute rero bakwivuriza hehe imiti bayibona gute cyangwa ushaka inama yazibona gute murakoze cyane abantu barwaye ni abacu kandi nibo urumva hari ikintu navuga buriya ni byiza gushishikariza abatarandura gukomeza kuba batakwandura ariko ugomba kwibaza ngo bakwanduzwa nande
baramutse baregeje nimvuga kuregeza abajene ndi gukoresha terme z'ikijene barabizi kuregeza barabyumva bakwanduza na bamwe banduye wumve ko ndushyira imbaraga nashyira imbaraga kubanduye kugira ngo wa undi naregeza wa mujene wanje akanywa yanzoga bavuze akagwa hariya agweyo asange nta kibazo gihari guhera kubera iki rero uyu munsi umuntu ufite virus itera sida mu Rwanda hose ivuriro rihari ishobora kumufasha reka muhi imiti kandi kizere gihari nuko ubu muri izo ayo mavuriro atandukanye abantu benshi bari gufata imiti kanabayoboka neza ku buryo nkabo virus zitagaragara mu mubiri nta nubwo bashobora kwanduza urumva iyo ni inkuru nziza cyane nuvuga ko umuntu afite virus itera sida yarayipimwe ntabwo bisobanura ko yanduza no kuvuga ngo kuba uyifite barakubwiye bati hashize imyaka 10 warayigize ariko uyu munsi nta virus zigaragara mu mubiri wawe baba bari kubwira abaturamenye ntukareka imiti ariko nanone ntabwo wakwanduza umuntu wari wese kuko za virus ntabwo ziri kugaragara mu maraso ubwo rero navuga ko ikizere kirahari igihari nuko leta yashyizemo imbaraga kugira ngo bari yabanduye ibafashe bashobore kunywa imiti neza imiti irahari n'ubuntu ariwo hose wajye kuzindi STIs rero cyangwa izindi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina nazo hirya no hino hose kwa muganga yaba hepatite urukingo ruhari kuri hepatite B yaba hepatite C imiti irahari amezi 3-6 kaburakize iyo wipimishije kabimenya hakiri kare ukura byumva iyo watinze byo byamaze kuba birebire harimo za kanseri ubwo ndi kubatera amatsiko kubera umwanya dufite yego za kanseri z'umwijima udashobora uyu munsi kuba wavura ngo uyikize igihe byamaze kugera kuri urwo rwego nkeka ko wenda n'ubutatu uzaganire kuri hepatite cyane kuko n'urubyiruko iri kugenda ibagaragaramo yego murakoze cyane ubwo harimo izo ngaruka zo kurwara kanseri kanseri yica umuntu ubwo harimo n'ingaruka zo gupfa nabo nyahari n'indwara zituma umuntu agira ubumuga yego ko ibyo bintu biteye ubwoba cyane harimo n'isituma umuntu agira ubugumba ni ukuvuga ngo ugashaka umugore cyangwa umugabo uvuga uti ndashaka kubyara bikanga kubera ko wigeze kugira ziriya ndwara cyane cyane izo bita imiteza na karamidia zitera ubugumba cyane urumva rero ni ikibazo gikomeye turiki usigaranye iki rero muganga numva arimo ambwira ngo take home usigaranye iki wowe rero n'iki kiganiro ndite dusoza igihe cy'ingenzi ni uko tukwiye kwirinda byakanga nyine kwa ugukoresha agakingirizo cyangwa ukaba ufite umupatina umwe mukorana n'imibonano mpuzabitsina cyangwa wizeye umwe apana nyine kugenda usheringa bose Dr. Turiki turamuha amanota angahe kubyo asigaranye mu by'ukuri Turiki yakurikiye ndanamushimiye ariko ari bwongereho ko mugomba kwipimisha kugira ngo umenye uko muhagaze mbere y'uko mwirinda kandi nkongeraho ngo uwanduye ni uwacu ntabwo ari uwo kujugunwa ntabwo ari uwo guha akato ni uwo gufasha cyane ko uyu munsi imiti umuntu ayifashe neza iyo ni take home message iyo umuntu afashe imiti neza ntabwo ashobora kwanduza urakoze cyane twizere ko n'abadukurikiye nabo hari icyo basigaranye dushimire Dr. Justine Umutesi guturuka muri RBC dusubiriza munsi bakora muri RBC nabo muri Minisante tubwire Dr. Basil ko bari bafite ibibazo rumuyango ngo bafite ibibazo byinshi cyane tutabaje urubwe bategure noneho episode ya kabiri muyango turagushimiye cyane ngaho nabo shimira kuba wa fasha umwanya wawe ukaza kuganiriza abajene ubundi twe take over tuba turi kubyina ariko iyo babonye nyine hari abashyitsi bahita babihereza umwanya wabo respect ya so wakoze cyane Imana ibahe umugisha kandi mujye mudusura kenshi izi nama ziba zikenewe bakoze cyane twari twasabye indirimbo yitwa bana sibyo ubwiye ngero tuyituye abajene bose badukurikiye nabo babane kugira ngo izo ndwara zitandura murakoze cyane